Yaramutse. Hano tugiye kubona ubushakashatsi mu gitabo cy'abacamanza. Kandi ubu ni ubushakashatsi bwacu bwa gatatu. Namwe mu gihe narimo ntegura ibi, natinyaga ko ushobora kuba urwaye ukumva kugwa kwa Isirayeli. Nibyo. Kandi ubwo ni ubwoko bwemeza ko uriho, ariko sinshobora kubufasha kuko ni Bibiliya ikomeza gusubiramo ubutumwa bumwe mu bacamanza igice cya mbere. Twabonye uko bitangirana n'amagambo igihe byaje nyuma y'urupfu rwa Yosuwa. Nyuma y'urupfu rwa Yosuwa twabonye ubutumwa bwiza, Imana ibaha ubushobozi bwabo, Imana ibaha imbaraga, Imana ibaha ahanini Abanyakanani imiryango yose mu maboko yabo. Ariko barasohoka batangira kurwana, kandi batsinze Abanyakanani ku gisekuru kimwe gishize. Abantu batinyaga cyane kandi barabatsindaga. Ariko ikibazo ni uko batakomeje, ntago barangije akazi. Ntibagerageje abatuye muri buri karere na buri bwoko inzira zose. Kandi rero ugana ku musozi w'igice cya mbere ni ugusubiramo ngaho batigeze bigarurira uwo mudugudu cyangwa ku gace, hanyuma bigakomeza kubisubiramo. Abanyakanani bakomeje gutura muri icyo gihugu, hanyuma ntibabirukana burundu. Bityo Abanyakanani babaga muri bene abo, kandi muri bo byagombaga kuba Abisirayeli. Buri bwoko bigaruriye, kandi ariko karere kahindutse akarere k'umuryango wa Sheri, akarere k'umuryango wa Dani. Ariko nyuma yaho iratubwira ko nyir'ubutaka akiri Abanyakanani. Noneho Abisirayeli, ubwoko bwo kubaho muri bo byatangiye. Rero Imana iha uwo mugabo, Abisirayeli bagombaga gufata umugabo, gutunga umugabo no kuba nyirawo, kuba abatuye uwo mugabo. Ariko kubera ko atabirukanye inzira yose, byatangiye guhinduka buhoro buhoro. Nyuma rero byaje guhinduka, yewe Abisirayeli babanaga muri bo. None nyuma y'ibyo Abanyakanani nibo bashyiraho imipaka. Ubwo rero nk'uko twabitekerezaga, natwe twatekereje ku buringanire n'ubuzima bwacu nk'uko Imana yabidutegetse, ikaduha imbaraga zo kwigarurira uturere dutandukanye n'ubuzima bwacu no guhindura Yesu umwigisha n'umwami wo hejuru yabyo. Ariko rero iyo tubonye amagare y'icyuma, iyo tubonye abantu benshi, iyo tubonye ibintu byinshi, turahagarara turavuga ibi birahagije. Ni byiza, ibi birahagije, nihariye kugeza ubu, kandi ni byiza birahagije. Nakomeje byinshi kandi ni byiza birahagije. Nkorera mu ishami rimwe mu itorero, ni byiza nabyo birahagije. Njye mu rusengero ku cyumweru, ni byiza birahagije. Kandi rero twiyunga, kandi amaherezo aho kuba Yesu kuba umutware w'umwami, ahinduka umutware n'umwami. Kandi ingamba za Satani aratwemerera gutekereza ko tuyobora, ariko iyi niyo ngamba ye. Umurongo wa 27 twavuze ni uko Abanyakanani bakomeje gutura muri kiriya gihugu. Satani ati, udusige gusa, usige imbuto imwe yo kutumvira, akantu gato, ufite 99 ugasiga umwe, ikintu cyose gifite umutekano 99. Kandi ntabwo giteye ubwoba, ntabwo kitubangamira mu buzima bwacu. Ariko rero nyuma gikura urumafu rukura rukarya ibinyampeke byera intete. Noneho rero uyu munsi tuza ku bacamanza igice cya kabiri, kandi twize bike ku bijyanye n'abacamanza igice cya kabiri kirimo
gusubiramo inyenge imwe mu buryo butandukanye bitangira rero kuvuga none marayika wa nyagasani yazamutse avuye i Gilugali turabizi ko bisubiramo kuko abacamanza igice cya mbere umurongo wa mbere bitangirana n'urupfu rwa Yosuwa reka tuze ku bacamanza igice cya kabiri umurongo wa karindwi n'uwa munani havuga ko Yosuwa akiriho Abisirayeli bakoreraga Uwiteka no mu gihe cyose cy'abakuru basigaye Yosuwa amaze gupfa abo nibo bari bazi neza imirimo yose Uwiteka yakoreye Abisirayeli nuko Yosuwa mwene Nuni umugaragu w'Uwiteka apfa amaze imyaka 110 bityo isubiramo inkuru ivuga ku rupfu rwa Yosuwa ahanini Imana isubiramo kandi isubiramo ku byerekeye kugwa kw'Abisirayeli kandi iratwereka itwemerera gusesengura mu bice bitandukanye itwemerera kubireba mu buryo butandukanye kugira ngo dusesengure ibara ry'icyaha uko icyaha cyinjira kandi kigumaho kandi gitera Isirayeli cyangwa abantu b'Imana kugwa bityo binyuze mu bucamanza turagerageza gusesengura buri mibereho yacu icyaha gihari kingana iki ni bangahe kwigomeka bikiri mu buzima bwacu kandi rero nizere ko guhera mu cyumweru gitaha tugiye kugerageza kwinjira mu bacamanza nyirizina duhereye kuri Arisiniyahe ariko kugeza icyo gihe tugiye gukomeza kubona irisubiramo no kongera kubyara uko Abisirayeli baguye muri icyo igihugu cyasezeranijwe igihugu cya Kanani binjiye mu gihugu cy'inzozi sivyo uribuka kuva muri Egiputa hanyuma y'imyaka 40 bifuzaga ko uyu munsi winjira kandi ibi bivugwa ko ari ubuzima bwa paradizo uyu ni kinyani iki ni igihugu cyasezeranijwe nyuma yo gutora ntibyatwaye umwaka kugira ngo babuze rwose batakaze imigisha bagwa muri ruswa ku buryo tugiye gutekereza ku 10 ya mbere mu by'ukuri igice cyose igice cya kabiri gitangirana na marayika wa nyagasani uza kubasanga Bokimu hanyuma umumarayika Vigirugari yerekeza Bokimu aho Abisirayeli bari bakambitse kandi n'uburyo bitangira igice cya kabiri umurongo wa mbere none umumarayika wa nyagasani yazamutse Vigirugari yerekeza Bokini ati nabazanye muvuye mu Misiri mbajyana mu gihugu narahiriye ba sogokuruza mvuga nti sinzigera nica amasezerano nagiranye nawe ubutaka uzasenya ibicaniro byaho ariko ntiwanyumviye kandi ibyo wakoze ni ibiki niyo mpamvu navuze nti sinzabirukana imbere yawe ariko bazahinduka kandi imana zabo zizakubera umutego igihe umumarayika w'Uhoraho yabwiraga Abisirayeli bose amagambo ye abantu barangurura amajwi bararira aho abantu bise Bokimu bisobanura kurira aho hantu bise Bokimu niho batambira Uwiteka wigeze ugera ahantu mu buzima bwawe cyangwa igihe mu buzima bwawe aho rwose wicujije ikintu nari nkwiye gukora ibi cyangwa sinari nkwiye kubikora nari nkwiye guhinduka cyangwa guhindura ibyo guhindura ibyo umuntu wese azamura umuntu wese zamura ukuboko ntibutigeze wicuza ku bintu byose mu buzima bwawe nibyo abantu bose bafite hari ikintu wicuza uyu munsi rimwe na rimwe turicuza nari nkwiye kubikora ugahora muri ibyo kwari ukwiye kubikora ikibazo ni buri gihe twicuza ku bintu byashize twakomeza tuvuga
nari nkwiye kubikora tugakomeza tukavuga ibyo gusa none ibyo bifite ibisobanuro byuzuye ariko buri gihe ndabivuga nari nkwiye kubikora ariko nari nkwiye guhinduka ariko sinigeze ntekereza guhinduka uyu munsi ubuzima bwacu bwo kwizera buri hafi buri gihe dukora amakosa cyangwa tuzahanu ibintu byashize kandi urebye n'ibyahise tuvuga ariko ntabwo bigikomeza rwose kutubwira biteho guhinduka ubu kugira ngo utazicuza ejo hazaza ariko ntitwigeze mu by'ukuri dutekereza kwicara no guhindura uburyo bwanjye bwo gutekereza ubu cyangwa imibereho yanjye kandi rero ni uruziga runini cyangwa gukomeza kwicuza nari nkwiye kubivuga umunsi umwe dukeneye guhinduka ibi nibyo bakora hano umumarayika w'Uwiteka araza avuga avuye ku Mana nagiranye isezerano namwe basore nabahaye uyu mugabo ariko ntanyumvira kandi rero ubu ntabwo ngiye kubirukana ku bwanyu bagomba kubirukana igihe Imana yabafashaga bagomba kurangiza umurimo inzira yose ariko ntibabikoze ku bworoshye kubera ubwumvikane butandukanye bumvise rero bararize niba Imana ishaka cyangwa umumarayika wa nyagasani baragusanga kuri uyu mugoroba mu nzozi zawe cyangwa mu buryo busanzwe bakakubwira ngo wakoze ikibi narabwiye ntabwo ugomba guhera iki gihe nzaba ndi kumwe nawe sinzongera kuguha umugisha kuva icyo gihe ntabwo nzabana nawe sinzongera kuguha umugisha wabishaka ese ubwo buriri cyangwa iyo nzu uryamyemo byahinduka bokini twaba turira nk'umusazi cyangwa twibagiwe rwose amarangamutima n'umutimanama ubwoba abo bantu rero bararize bararira rimwe na rimwe ducecekesha amaso mu gihe cyo guhimbaza cyangwa igihe cyo gusenga tubabarira Imana kandi twihana reka rero turebe ibyo bakoze noneho bise aho hantu kandi niho batambiye Uwiteka uburenganzira bwiza bikwiye kuba byiza ariko se ibikorwa byabo nyuma y'ibyo reka dusome ku murongo wa gatandatu nuko Yosuwa arangije gusezerera Abisirayeli baragenda umuntu wese ajya muri gakondo ye kuyihindura yakomeje avuga ko urupfu rwa Yosuwa n'urupfu rw'abasaza barokotse Yosuwa nabo kugira ngo barebe ibyo Uwiteka yakoze ku murongo wa cyenda bamuhamba mu rugabano rwa gakondo ye Timunati-Heresi mu gihugu cy'imisozi miremire ya Efurayimu ibisekuruza byose nabyo byateraniye kuri ba sekuruza haza kubaho ikindi gisekuru nyuma yabo batazi Uwiteka tureba mbere n'umurimo yakoreye Isirayeli umurongo wa cumi n'umwe nuko Abisirayeli bakora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka arangije bakorera Bayali bimaze iki kurira no kurira ukavuga ngo mbabarira noneho basenga Imana noneho byagarutse mu buzima bwawe bw'icyaha kandi ubundi nk'ishusho ya mumbabarire kuvuga twe njye ubwanjye cyangwa na Krishna uyu munsi umumarayika w'Uwiteka yavuye i Gilugali na hantu Imana yavuze ibyaha byawe birahanaguwe isoni zawe zirashize noneho uburi mushyashya ufite isuku kwinjira bagiye kwambuka uruzi rwa Yorodani
bambuka uruzi rwa Yorodani bagera i Gilugali. N'umumarayika wa nyagasani waje kuri Yosuwa nawe ati uzatsinda iki gihugu nzaguha. Naguhaye iri sezerano kandi uwo mumarayika araza. Umumarayika umwe araza kubibutsa, ibuka twasezeranije, wibuke ko wavuze ko uzakora ibi. Ni ayahe masezerano twasezeranije Imana? Wavuze ko nzabana nawe, nzabana nawe, ndacyari kumwe nawe, ariko mwebwe ntimwumviye. Reba ibyo wakoze, ni iki wakoze rero? Kwihana kukuri muri iki gihe, kwihana kukuri ni iki? Ni iki bari bakwiye gukora? Ni iki bagomba kurira basenga Imana? Kandi nyuma y'ibyo kwihana ni iki? Mu Giheburayo kwihana ni teshuva, bisobanura guhindukira, guhindukira, kugaruka, guhindukira. Teshuva bisobanura gukora cyangwa guhinduka. Ni byiza niba ugenda inzira itari yo Imana yarakubwiye. Niba ugenda inzira itari yo, turahindukira tukanyura inzira nziza. Uku kwihana mu Kigereki ni metanoia, kandi meta bisobanura guhinduka, noia bisobanura gutekereza. Bivuze ngo hindura imitekerereze yawe, hindura uburyo utanga filozofia, cyane imyizerere yawe. Niba ari bibi, Imana ivuga ko ari bibi, ihindure. Niki bari bakwiye gukora? Kwihana kukuri, kwihana byuzuye. Bafite igice cya mbere cyo kwihana, kurira no gusenga. Ariko rero kwihana ntibyari byuzuye kuko bitakomeje mu buzima bwabo. Niki none kwihana kwabo kwari gukwiye kuba? Gerageza gukuramo amaso, kora ikintu batakoze, kora ikintu Imana yavuze kutakoze. Uyu munsi reka tuvuge uburyo natwe dushobora kwihana. Abakristo b'iki gihe ntibakunda iryo jambo. Abashumba bababwira ko mugomba kwihana, bazabwira abapastori ko ugomba kwihana. Hari abantu bakora ibyaha, wigeze utuka umuntu mbere, abana bawe cyangwa umuntu uwo ari we wese. Hariho abantu, umuntu cyangwa umuntu ndimo gutora, abana banjye kandi bararira, kandi natekereje sawa byibuze barayikiza bamenye icyo batanze. Ariko rero naje kubona nyuma ntabwo barize, kuko bumvise nabi ibyo bakose bararira. Hariho abantu bamenya ibintu kuri imyanya bigenda neza, kandi ibyo bakoze bararira, hanyuma bakarira amakosa, bakarira kuko biririsha. Rimwe na rimwe twihana kandi turarira kuko ku bwanjye ibi ngomba kunyuramo kubera uriya musore cyangwa umuntu. Kandi cya gatatu, hariho abantu bavuga gusa yego, uwo ni umuntu nkanjye utekereza ko ugomba anuka. Ndetse n'ababyeyi banjye ntibigeze bansebya. Nta kintu nko kwihana Imana. Umuntu wese hano yakoraga igikwiye mu maso ye, urufunguzo rwabo ni nakoze igikwiye. Ikibazo ni iki mu maso yandi? Mu maso y'Imana cyangwa amaso yawe? Uyu munsi turarira, uyu munsi twihanye. Ni ryari duheruka kwihana rwose? Cyangwa turagerageza gutekereza nonaha ko ibyo nkora nabi, kandi ntizera ko kunyura mu gitabo cy'abacamanza ari byo? Sinzi niba gukora ikintu kimwe nawe ari kirabikora nanjye. Arimo kumbwira ngo nsubire inyuma, ntekereza, ntutekereze nk'uko wizera Yesu imyaka 20 cyangwa se 30. Kandi uri umushumba
tekereza nk'aho utangiye ubuzima bushya bw'ubukristo. Wowe uri mu gihugu cya Kanani, igihugu gishya Imana yaguhaye. Niba kandi wongeye gutangira byose, wakwizera ute Imana? Biranteye gutekereza, kandi mu by'ukuri rwose bintera gutekereza kuba umushumba cyangwa kuba umukristo nyawe. Nanone urizera rwose? Ni ryari uheruka kwihana imbere y'Imana? Simvuze kurira no kuba ikinamico n'ibindi byose, ariko byibuze nkamenya ibyo nakoze nabi ngabihindukirira. Mu by'ukuri nkana kandi n'imbaraga nyinshi uhindukire, ariko ntibabikoze. Yosuwa n'abantu be bamaze gupfa, haza ikindi gisekuru kitazi Imana cyangwa icyo cyakoze. Aha ngaha rero niho dusoma igice cya kabiri ku murongo wa cumi. Tumaze kumva iby'uko batazi ibyo bakoze, ngo hanyuma ab'icyo gihe bose nabo barapfa, basanga ba sekuruza abo bakurikirwa n'ab'ikindi gihe bakura noneho batazi Imana, haba no kumenya imirimo yakoreraga Abisirayeli. Ikindi gisekuru ntabwo ari igisekuru gikurikira gusa, cyangwa ikindi gisekuru. Iki ni ikindi kiri mu buryo butandukanye. Ni igisekuru gitandukanye, ikintu kiratandukanye. Ikindi ni cyiza cy'umwuka cy'ubwenge, kiratandukanye. Ni iki cyateye itandukaniro? Noneho ntibigeze iyada, ntibari bazi umwami uzi ko Uwiteka atandukanye kujya mu rusengero buri cyumweru. Birashoboka ko ari bamwe biyita abakristo. Iyo wuzuza ibisabwa, idini ryawe rya gikristo ni irihe? Birashoboka kimwe ababyeyi n'abana. Igisekuru cyabanjirije iki? Ikindi gisekuru biyita Abisirayeli bakoraga buri cyumweru gusenga no gutamba, ariko ni ikindi gisekuru. Ikindi gisekuru kubera iki? Ntibari babizi. Ni bangahe muri twe, cyangwa se ni bangahe muri twe mu by'ukuri tuzi umwami cyangwa twemera Yesu? Ababyeyi banjye bambwiye iyada. Ijambo iyada ntabwo ari ubumenyi gusa, ntabwo ari ugusobanukirwa gusa. Ikintu cyo gusoma ku byerekeye n'ijambo rimwe ryunguka atari ukumva ijambo gusa, ahubwo no kwivanga kw'Imana mu buzima bwabo, gusengera ikintu kandi Imana irasubiza, ko Imana ibaho mu buzima bwabo. Urabizi dufite umuco, kandi ni umuco wo gusura ingo buri mwaka. Muri Koreya, mu itorero ryacu rikuru, kandi mu ntangiriro y'umwaka twajyaga dusura ahantu hose hagati y'amazi 120 kugeza kuri 200, kandi twumvaga ibyifuzo byabo by'amasengesho, tugasangira ijambo no gusengera hamwe. Kandi uzi kimwe mu by'ingenzi kandi bizwi cyane, sinshaka kuvuga icyamamare, ni amasengesho asanzwe, kandi ndatekereza ko ari inshuro nyinshi abakuru bakuze ari abapasiteri. Ushobora gusenga umuhungu wanjye, umukobwa wanjye intsinzi ifite akazi keza n'umuryango mwiza cyane n'amashuri meza n'umuhungu mwiza cyane. Navuze nti, none ikibazo ni ikihe? Kuki ukeneye ko tumusengera? Nta kigenda. Mu rusengero yahoze ari umwizera cyane, mwiza cyane, muyoboke w'itorero cyane. Yakundaga gukorera muri korali
y'ishuri ryo ku cyumweru yahoze ari perezida w'itsinda ry'urubyiruko ariko ubu nta kigenda mu rusengero wakagombye guhitamo kutagira icyo ugeraho ntabwo ari mwiza ntabwo ari akazi keza reka noneho mbivuge muri ubu buryo mwebwe mutarashaka niba ufite amahitamo hagati y'abantu babiri ni amadolari 10,000 ku mwaka ubwo urumva nyine zaba ashatse amadolari kuko amadolari 10,000 ku mwaka ni amafaranga menshi cyane wowe ntabwo wabyumva neza uriya mushahara ni umushahara mwinshi ni umushahara rwose ku buryo nawe ubwawe urebye ni hagati y'amadolari 8 n'amadolari 9 buri ibihumbi 8 n'ibihumbi hagati aho ariko ni amafaranga menshi cyane ariya madolari ni byinshi ariko urebye ubwoko bwa bike nibyo byiza ni byiza cyane kuko ugereranyije nk'ibigo byiza tuzi muri Amerika harimo ikigo cya Harvard harimo Oxford harimo ikigo cya Cambridge noneho urangije mu muryango ukize kandi ufite n'amateka meza kandi uwo muntu ni umwana wenyine mu rugo ariko ntabwo yemera Yesu ibaze kumuhitamo umuntu winjiza amadolari 10,000 ku mwaka warangiza ukamuhitamo ariko atemera Yesu ubwo icyo gihe uzabuhisemo umushahara yinjiza ku mwaka ntabwo uzabuhisemo kuba abana na Yesu noneho aya madolari 10,000 hano iwacu mu Rwanda tuyashyize mu manyarwanda ni 12,000,000 ubwo urumva ko yinjiza 1,000,000 buri mwaka buri kwezi urumva umuntu winjiza 1,000,000 buri kwezi mu mushahara we ariko akaba atemera Yesu ubwo rero nawe urabyumva noneho undi musore ajya mu rusengero kandi agakunda Yesu uwo ninde wamuruta n'ababyeyi bakomeje gushimangira ko ari umuhungu mwiza cyane yewe mwiza cyane umusore mwiza uwo muntu ni umukristo cyangwa ntabwo ari we ese uwo muntu azaba perezida w'itsinda ry'urubyiruko yakundaga kuba mwiza kuri ibyo yakundaga gufata mu mutwe ibyo bintu byose mu ishuri ryo ku cyumweru ariko ubu kanaka ntazongera kunyumva kunanirwa ko ari he umunsi w'umusatsi wawe ni uwuhe nabajije rero utekereza ko ikibazo ari ikihe bamwe muri bo basubije bafite igisubizo cyiza cyane bamwe muri bo ntibabizi ni ukuri rero nagiye kubaza cyangwa kuvugana n'aba bahungu n'abakobwa kandi inshuro nyinshi baravuga niba umukristo harimo no kuba Yesu kuba umukristo ni nk'ababyeyi banjye ngomba kujya mu rusengero kubera ko abaduhatira kujya mu rusengero bavuga ibyerekeye Imana bavuga kuri ibyo bintu byose n'ubumenyi bwose ariko nitwe tubabona uko bakora n'ibyo bavuga mu rugo hariho uburyarya bwinshi baratubwira ngo tujye mu rusengero ariko iyo bagarutse bava mu rusengero baritotomba kandi binubira itorero pasiteri itorero n'abandi bantu bo mu itorero batubwira gusoma bibiliya ariko bakoze ibintu byose bidakurikiza bibiliya
ikibazo. Baduhatira gusoma Bibiliya ariko bo ibyo bakora ntibakurikiza ibyo Bibiliya ivuga. Kandi ababyeyi banjye nibo batubwiye gusiba itorero kugira ngo nshobore kwiga, kubera ko amanota yanjye yari ingenzi, kuko isomo ryanjye rya piano ryari ingenzi, kuko amasomo yanjye y'Icyongereza, Igishinwa yarafite akamaro kanini. Noneho baratubwira ngo tujye mu rusengero. Batwigishije ko ibyo bintu byose byari ngombwa, tugomba kwibaza, kwigishika abana bacu, kubera ko iki gisekuru ntidushobora gushinja gusa ikindi gisekuru. N'ibisekuru byabanje binaniwe kubigeza kuri kiriya gisekuru. Imana yarababwiye mu kuva igice cya 12 umurongo wa 24 kugeza ku wa 22, kandi mujye muziririza iyo bibe itegeko kuri mwe no kubuzukuru banyu iteka ryose. Nimumara kugera mu gihugu Uwiteka azabaha nk'uko yasezeranije, muzajye muziririza uwo muhango wera. Kandi uko abana banyu babajije bati uyu muhango wanyu ni uw'iki, mujye mubasubiza muti ni igitambo cya Pasika y'Uwiteka, kuko yanyuze ku mazu y'Abisirayeli bari muri Egiputa agakiza amazu yacu yicaga Abanyegiputa. Ahanini Imana ibwira Abisirayeli nyuma iyo ugiye mu gihugu ugomba kubigisha no kubabwira ibyo nakoze muri uyu murimo w'agakiza. Yosuwa igice cya 5 umurongo wa 9 kugeza kwa 12 hagira hati, Uwiteka abwira Yosuwa ati, none mbakuyeho igisuzuguriro Abanyegiputa babasuzuguraga, nicyo gituma aho hantu hitwa Girugari na bugingo n'ubu. Abahungu ba Isirayeli bakambitse Ibirigave, hanyuma Imana iravuga shyiraho amabuye kugira ngo bibuke. Gutegekwa kwa 2 igice cya 4 umurongo wa 4 kugeza ku 9, hano Isirayeli Uwiteka ni Imana yacu, Uwiteka ni umwe. Uzakunda Uwiteka Imana yawe n'umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose n'imbaraga zawe zose. Aya magambo ndagutegetse uyu munsi azaba ku mutima wawe. Uzabigisha umwete abahungu bawe, kandi uzabaganire igihe wicaye mu nzu yawe, n'igihe ugenda mu nzira, n'igihe uryamye, nihaguruka. Imana ikomeje kubabwira, mwigisha abana banyu mu gihe umuhungu wawe akubajije mu gihe kizaza akavuga ati ubuhamya, amategeko n'amateka bisobanura iki, umwami Imana yacu yagutegetse. Noneho uzabwira umuhungu wawe ati twari imbata za Farawo muri Egiputa, ibi n'ibindi Imana yababwiye. Kandi ubuzima bwa Gikristo icyari cyo, ariko niba twereka abana bacu sistemu yo kwizera kandi ubuzima bwacu butandukanye ku rusengero n'urugo, baziga iki? Kandi iyo ni imwe mu mpamvu zituma ubukristo bugabanuka. Kuki abakiri bato batajya mu rusengero? Niba kandi utekereza, niba wibwira ko ukiri muto cyangwa igisekuru cya 2 cyangwa igisekuru cya 3, reka ntitukabigira urwitwazo. Kuki utagomba kujya mu rusengero? Twatangiye kandi n'uburyo buri gihe igihe cy'abacamanza gitangirira kuri yo murongo wa 11, mwene Isirayeli yakoze ibibi mu bimenyetso bya Nyagasani Uwiteka byari gake muri iyo minsi. Iyerekwa ntiryari gake, kandi kubera kutamenya Imana bigenda bite? Urabizi ababyeyi bahora bashimangira ko abana babo ari abantu beza. Ngaho ibyo bituma kutizera Yesu ari bibi. Ariko mbere ya byose, abacamanza igice cya 2 umurongo wa 12, bitewe no kutamenya Imana, ibi nibyo bibaho. Bahatira Uhoraho Imana ya basekuruza wabo,
wari wabakuye mu gihugu cya Egiputa. Wibuke urabona gusubiramo. Imana yarababwiye, mugomba kubigisha uko nabakuye mu gihugu cya Egiputa. Ariko abona abantu kw'ibisekuruza bya kabiri batazi Uwiteka, bakareka Imana yabakuye mu gihugu cya Egiputa. Impamvu ishimangira Imana yabakuye mu gihugu cya Egiputa, ngiyi Imana bari bakwiye kumenya ariko ntibayizi. Noneho rero bakurikira izindi mana baturutse mu mana z'abantu bari babakikije, barunama nk'uko uko barakariye Uhoraho uburakari. Kutamenya Imana, kutizera Imana ntibizagukomeza. Ntidushobora gukomeza kutabogama no kubaza beza. Simvuze ko abatizera ari abantu babi, hariho abantu benshi beza n'abantu beza ba gatatu kuruta abakristo inshuro nyinshi. Kuvuga iby'umwuka hano, abantu bamwe baravuga bati nizera Yesu, nizera Yesu, nuko ntajya mu rusengero buri cyumweru ariko nizera Yesu. Kandi igihe kigeze, igihe ingorane zaje, bahamagaye nde? Uwiteka. Babaza Uwiteka. Rangurura Uwiteka. Iyo ibintu byabaye byiza kandi byoroshye, basenga nde? Nuko bagerageza kugira byombi. Ikintu cyabo nyamukuru nuko bizera Imana mu bihe by'amakuru. Nje kwa Nyagasani Uwiteka, ndizera rero, ndi umwisirayeli, nizera Imana ishobora byose. Ariko rero iyo hari ibihe byiza cyangwa mu gihe nagomba kumutakambira, noneho njya gukora ibindi bikunda. Bakorera Bali na Ashera, umurongo wa 13. Noneho umurongo wa 12 tuzarangiza gusoma. Nakurikiye izindi mana ziturutse mu mana z'abantu babakikije, ndabunama. Gutyo bararakarariye Uwiteka. Umurongo wa 13, nuko bareka Uwiteka bakorera Bali na Ashitari. Bayali na Ashitari ni bande? Bayali ni imana y'umuyaga n'imvura, bityo ikaba izwi nk'uwawe. Ntabwo ari umugore, ahubwo ni imana mugenzi we, imana y'uburumbuke, uburumbuke bw'abantu ndetse no kurema umuntu. Ibi ni nk'umugabo n'umugore. Imana kandi icyo bakora ni uko batanga imvura. Bayali itanga imvura n'iterambere. Batakambira Imana rero mu bihe by'amakuba, ariko mu bindi bihe bambaza Bayali bakadusaba. Noneho iyo imvura ije kandi umusaruro ukaba mwiza, kandi umusaruro ni mwiza, bazashimira nde? Ninde bazabwira ngo urakoze? Ni bande bazaha inguzanyo? Wibuke Imana yavuze ko uyu ari umuntu aha amazi ari amazi ava mu mazi ava mu ijuru, amazi amanuka ava mu ijuru. None ninde utange imvura? N'uburumbuke, n'uburumbuke. Ni Imana ikunda gukora. Oya, reka twumve aka kantu neza. Bo bumva ko Bayali ari Imana itanga imvura n'iterambere, ariko uwo ni umuntu. Noneho aho amazi ari amazi, ariko aya mazi ava mu mazi ava mu ijuru. Amazi ava mu mazi ava mu ijuru. Noneho amazi amanuka ava mu ijuru. None ninde utanga imvura n'uburumbuke? Ni Imana ikunda gukora.
irabisubiramo nkuko yabwiye Eva ngo ntuzarye kuri iki giti. Imana ntishaka ko ukiryaho kuko umunsi wakiriyeho uzaba nkayo. Hano haravuga tekereza ninde waguye, ninde waguhaye umugisha. Iyo twigisha abana bacu intsinzi dushaka ko bahinduka tubigisha iki? Na akahe gaciro twigisha abana bacu ku byerekeye gutsinda? Nk'ubwo ubushakashatsi, ugomba kwiga neza, ugomba kubona akazi keza, ugomba kandi gucuranga, ugomba kujya mu ishuri ryiza, ugomba kwiga cyane. Kwiga cyane ni byiza, amaherezo ugomba kubona amafaranga menshi. Nibyo tubigisha. Ni iyihe nkuru yo gutsinda yashyizweho mu mitwe yabo, mu bitekerezo byabo? Hano ninde uhabwa inguzanyo hano mu gihe ibintu bitagenda neza? Iyo ibintu bigenda neza utanye inguzanyo kuri Bayari na Ashishaloni. Iyo ibintu bigenze nabi Imana niyo ibahana. Kugira ngo tujye mu ishuri ryiza kandi ub'umuntu mwiza watsinze, tugomba gushaka nde? Hari umuntu wigisha abana be uzagira icyo ugeraho mu by'ukuri. Wemera urukundo rw'Imana uzagira icyo ugeraho. Niba wiga cyane ugasenga Imana, bombi bari bafite birashoboka korera Imana kandi ukorera Imana. Twibwira ko ari ubwoko bw'abasazi kandi busekeje uburyo Abisirayeli bakoraga gutya, ariko iyi Bibiliya twahawe kubw'impamvu kugira ngo dusome kandi tumenye ko ari byo dukora. Dukoresha amafaranga menshi mu kwigisha abana bacu, kubohereza mu mashuri no kuzana abarimu kugira ngo tubigishe ku mafaranga ngahe kuri abo. Nanjye ndishyura make ku bana banjye, ariko hari umuntu ushakisha umwarimu w'ishuri mwiza no kwishyura nk'amadolari 50 mu masaha kugira ngo bigishe Bibiliya. Kuki simvuze ko bakeneye kubigisha Bibiliya? Ntabwo nzabigisha ku mafaranga. Nibyo mvuga, simvuze ko ntazabigisha, ntabwo nzabigisha ku mafaranga. Kuki? Kubera ko batabona agaciro muri yo. Yo, nzabohereza mu rusengero rimwe mu cyumweru, bitese ku ishuri. Urabohereza mu ishuri buri munsi, uracyabigisha ibintu by'inyongera. Gusa nzabohereza mu rusengero rimwe na rimwe. Nzabohereza mu rusengero rimwe mu cyumweru, kandi ni byiza, birahagije, baziga. Wishyura inyongera kugira ngo ubohereze mu ishuri ryiza. Biteho ibirenze kuboherereza mu bwami bwiza cyangwa ubwami bw'Imana? Ni gute twigisha abana bacu? Turi gutekereza ko tubaho kandi twigisha abana bacu uburyo bwo kugira Imana ebyiri, uburyo bwo kubaha Bayali n'Imana icyarimwe. Ariko Imana iravuga uyu munsi, aka kantu reka tukumve neza. Aho kugira ngo tugire abana bacu inama nziza, ahubwo tubatoza uburyo bwo kubaha Imana ebyiri. Imana imwe ni uburyo bwo kubaha Bayali, kabiri ni uburyo bwo kubaha Imana yacu, Imana isumba byose, Imana rurema, kandi byose bakabikorera icyarimwe. Ariko Imana iravuga uyu munsi, umumarayika w'Uwiteka avuga uyu munsi ko ibyo bidashoboka, kuko udashobora kubigira byombi. Niyo mpamvu tubwiwe ngo hitamo. Ni nkaho kugira umugore n'inshoreke. Niba ufite umugore wawe w'isezerano, warangiza ukagira n'inshoreke, umwe azagenda,
Niyo mpamvu bavuze turakizera Imana, Imana yavuze ko bataye umwami inshuro eshatu. Niyo mpamvu tukizera Imana. Noneho yavuze ngo bataye Uwiteka. Hanyuma amaherezo reka dusome umurongo wa 13, nuko bimura Uwiteka bakorera Bayali na Ashitaroti. Bataye Uwiteka bivuze ko bamujugunye kure, bakamujugunya bakamufata nk'imyanda, bagakorera Bayali na Ashitaroti ibi nk'icyuma. Mukeka ko iryo jambo ari ryo ijambo ry'Igiheburayo. Ijambo ry'Igiheburayo nkunda cyane. Abada, ikintu Adamu yagombaga gukora mu busitani bwa Edeni, ikintu Imana yabigishije, icy'abatambyi n'abalewi, viyari na sterile, twigira mu itorero uburyo bwo gukorera Imana. Ariko rero intego y'umurimo wacu uhinduka ikintu cy'isi. Turi abakristo koko? Niba turi abakristo koko, nanone dukeneye kwibaza iri nibaba ritandukanye n'ubuzima bwa Aburahamu. Twagiye tuvuga kandi twiga ku buzima bwa Aburahamu bwo gutandukana. Aburahamu yabayeho gutandukanya kiriya kintu cy'isi, Imana ebyiri. Yari afite cyangwa inkingi ebyiri nini yari afite mu buzima bwe, no gutandukanya ibyo kandi akorera Imana gusa, yayindi twita Imana imwe rukumbi, Imana umuremyi wa byose, Imana ishobora byose, Imana yahozeho. Iyo ngiyo aba ari Aburahamu ahitamo gukorera yonyine. Ariko mu gihe cy'igihe kandi byaje kubyimba ku buryo hadashobora no gutandukanya, kwiyegurira Imana ntibikiriho. Reka rero dutekereze kuri shebuja, ba shebuja bombi bo mu buzima bwacu, ku munsi wacu. Hanyuma tugiye gusoma undi murongo umwe dusanga muri Matayo igice cya 16, 22 kugeza 24. Noneho uyu ni umwanzuro. Ndashaka ko Kianice yazamuka agacuranga umuziki, tugiye gusoma ibi. Kuko tugiye no gusoma ibi, reka tumare wenda iminota mike yo gutekereza bucece ubwacu. Wowe ubwawe Imana yacu nyayo ninde? Kandi turavuga nk'igihe cy'igihe cy'abacamanza, tuvuga ko dukorera Imana, twizera Imana, tuza kuri yo tuyikorera. Ni hehe dukoresha igihe n'amafaranga n'imbaraga byacu, kandi tubishora he? Matayo 16:22-24 biradutangaje cyane, kandi byari bitangaje kuri Petero. Ibi turabizi, igihe Yesu yavugaga ati ngiye kubabara kandi nzicwa mbambwe. Petero, uyu ni Petero avuga. Petero yaramujyanye ku ruhande atangira kumucyaha. Ninde ucyura nde? Petero arimo gucyaha Yesu. Hano kubivuga nawe ati, Imana ikinga ukuboko, mwami ibi ntibizigera bikubaho. Ariko arahindukira abwira Petero. Yesu ahindukirira Petero ati, genda inyuma yanjye Satani. Ni ryari uhinduka Satani? Ntabwo iyo ushize umutima wawe mu bintu bya Satani ati ntabwo ushyira ibitekerezo byawe ku nyungu z'Imana. Ahubwo ni by'umuntu, iyo dushidikanijwe n'umuntu, iyo dushyize imitima yacu mu byifuzo by'abantu, iyo inyungu z'umuntu zabaye umutware n'imbaraga zo kuyobora ubuzima bwanjye, mpinduka umutagatifu.
mu izina rya Yesu ndashobora kuvuga ko nkiri umukristo ariko iyo nshyize Imana nk'umuntu nkakorera ibindi bintu mu buzima bwanjye bwa buri munsi Imana iravuga iti warantaye warandetse reka rero dutekereze reka tujye imbere ya nyagasani dutekereze ku byo nakora kugira ngo ngaruke naberetse iki simvuze ko abantu bose babikora nabi hariho abana banyura mu byangavu bakanyura mu gihe cyabo kugira ngo batuze kandi bategure ibitekerezo byabo kandi bazahinduka abatekereza cyane ndabyizera twese twanyuze muri ibyo ntabwo byanze bikunze ntabwo buri gihe ari amakosa y'ababyeyi ariko ni byiza kuri twe byibuze gutekereza kuri iki kibazo nakoze iki umumarayika wa nyagasani arabaza ibukora n'iki ukorera Imana koko ese mu by'ukuri ubaho kubw'Imana kugira ngo usohoze ubushake bwayo cyangwa inyungu z'umuntu nizo shingiro ry'ubuzima bwawe ubwenge bwawe bushingiye ku nyungu z'umuntu kandi rero kubw'ibyoroshye kubw'ihumure dukeneye rwose kuva amaraso no kurwana cyane kugira ngo dutware inzira zose tubirukane inzira zose rimwe na rimwe n'ubumuntu ntabwo ari byiza rimwe na rimwe gerageza gucyaha Imana nk'uko Petero yabigenje rimwe na rimwe dutegereza hamwe n'Imana tubabwira impamvu yibeshye impamvu dukwiriye reka rero reka tujye imbere ya nyagasani bucece kandi dusengere rwose aho igihe cyacu kizaza reka dusengere itorero ryacu kuruta ikindi kintu cyose reka dutekereze rwose uko mayeho nk'umukristo nk'umukristo nyawe rero ubwo tugiye gusenga dusengere ibi byose uko tubivuze dusenge tugaragaza uko turi abakristo nyabo dusengere itorero dusengere umurimo dusengere ibyo dukora dusengere gahunda zose rero data turagukunda rwose kandi turashaka gukurikira inzira zawe ubwo dushaka gukurikira inzira zawe senge bucece ariko rimwe na rimwe kubera ko tutari tubizi rimwe na rimwe kubera ko twafashwe cyane n'ubuzima turimo twibagiwaho uri uhuriwe ndetse titwari tuzi icyo dukora none data urakoze cyane kutwoherereza uyu mumarayika umwe ukatubaza urimo ukora iki data urakoze kutwemerera aya mahirwe yo gusubiza amaso inyuma mu buzima bwacu bwa gikristo mu gihe tugenda tuza mu rusengero tugusenga data udufashe iki kuba igitabo cyiza wahawe ntabwo ari uburyarya atari mu buryo gusa ntabwo ari igikorwa cyo kwishakira inyungu data turashenga mu kwizera kwacu umurimo wacu no kuramya bizaba impano kandi bikunezeza data turi abanyantege nke cyane turikunda cyane ariko ntiwigeze utwanga data uracyatwita abana bawe n'ukuri turagushenga ngo kwizera kwacu ugushyigikire kandi umurimo wacu
bikomeze bikunezeze data. Data, turi abanyantege nke cyane, ariko ni wowe ushobora kutugirira neza, ndetse ibintu byose twakoze ibyiza, twakoze ibibi, ariko uracyari hano, kandi n'imbabazi zawe ziracyariho. Rero ibibi byose twakoze, kuko ukiriho ubitubabarireho. Kandi rero data, turasenga ngo twemerere guhaguruka na none, emera guhindukira, kandi urangize umurimo waduhaye mu kwirukana umwijima wose no kuva mu byaha byacu. Data, turi abanyantege nke, ariko twizera ko ukomeye. Ntacyo dushobora gukora, ariko twizera ko mu gihe uri kumwe natwe uzatwemerera guta inyungu zacu zidahwitse. Dufashe kwishingikiriza kuri wowe. Urakoze cyane data ku buntu bwawe, kandi n'umutima ushimira. Turashaka kubagezaho aya maturo, turagusengera kugira ngo wakire, kandi kuruta byose data, wakira imitima yacu no kwihana kwacu. Turasaba ibi bintu byose mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Ufata kandi ikiruta byose data, akira imitima yacu no kwihana kwacu. Turabaza Mana ibyo byose, turasenga mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Yesu Kristo nyir'ubwami n'icyubahiro, kubera ko ushobora byose. Niyo mpamvu kandi waratubwiye ngo nitumara kwizera, icyo tuzasaba cyose mu izina rya Yesu uzakiduha. Amen.